Turashimye kandi GTV kuba muduhamagaye mu kugira ngo tubasesengurire ubuzima uko bumeze, imibanire, imihindagurikire y'ikirere, siporo, imyidagaduro, mbese ugasanga mufite ikibazo mwagira ngo mumbaze kugira ngo kibafashe kumva abantu uko babayeho, uko abantu babanye, dore ko dukunze gusesengura cyane ikibazo cy'akarere cya Afurika y'Uburasirazuba ariyo EAC. Dore ko ubungubu EAC yagiye ihura n'ibibazo binyuranye muri politike, mu mibanire, ugasanga igihugu n'ikindi ntidumvikana, ibicana uwaka, kimwe ugasanga gifunze imipaka, abaturage ntibahura, abaturage ntibasurana, abaturage ntibahahirana. Akaba ariyo mpamvu mwambajije iki kibazo gikomeye cyane, murambaza muti ese uruzinduko rwa madamu wa Tshisekedi mu Burundi yakozwe uno munsi ku itariki ya 7 z'ukwa 10 mu 2024 akarukora mu Burundi, ruhafiki nta nama y'abategarugori muri Afurika, nta nama mpuzamahanga iri Burundi, urwo ruzinduko ruhafiki. Murakoze cyane, nagira ngo tuse naho dusubire inyuma gatoya. Yafashe inzira arasohoka mu nama yayirangiza. Kubera iki? Kubera yuko afite ipfunwe cyangwa se amwe mu magambo yahavugiwe hari ibyo aba yifuza kugira ngo bavuge, agategereza. Iyo bitavuzwe ngo uko kurakara niko gufata inzira, arasohoka mu nama aragenda batayishoje. Ikindi buriya mutamenye ni uko amakuru yagiye acicikana avuga yuko nk'igihugu cy'inshuti z'ibihugu byombi Ubufaransa bateganyaga kuba bahuza ba perezida bombi kugira ngo bicarane babe baganira uburyo ibibazo by'amakimbirane, ubwumvikane buke hagati ya Congo n'u Rwanda bubonerwa igisubizo. Ariko kandi hatibagiranye na M23 yifatiye igice kinini cya isi ya Congo, bari uburyo bakibonera igisubizo, abantu bongere basabane, abanyekongo babane n'abanyarwanda, bahahirane, basurane, bashakane, mbese Afurika niyo twifuza, ducecekeshe imbunda, aricyo bita ngo faire taire les armes. Ngibyo rero ku gahunda yari ihari. Ariko nagira ngo mbabwire ko Tshisekedi buriya ikosa rya mbere ryabaye yavuze ijambo, iryo jambo riramukurikirana, iryo jambo n'ubu riracyamukurikirana, aho yavugaga yuko ngo adashaka kongera kubonana na Perezida Kagame nubwo bazahurira mu ijoro. Buriya ni ikosa rikomeye ryo muri diplomasi, ariko kandi tutibagiwe yuko ari n'ikosa rikomeye rigana muri politike. Noneho hakongeraho n'irindi jambo cyo kimwe na mugenzi we, dore ko ubungubu uzi ubucuti witwa Ndayishimiye Evariste, ko akora ibishoboka ngo azakureho ubutegetsi mu Rwanda. Mpora mbaza rero buri gihe cyose, ese barabishoboye? Ese kubishaka ko barabishaka? Ese babishobora? Nkaba nongera nsubire ibindi. Burya kurota ni byiza, ni uko hari igihe urota ya ndota ikagenda ikayoyoka, ugategereza indota ibyo warose ya ndota ikayoyoka. Dore inzira nyayo. Iyo wavuze iryo jambo rero ngo ntabwo nzongera kubona na perezida n'uyu, ejo muramutse muhuye mukaganira, abafoto agasohoka, aba audio agasohoka, interview zigatangwa, mbabwiye ko Antoine Felix Tshilombo ageze muri Congo bashobora kumurya bunguri. Ndabibabwiye cyane cyane. Burya ugira ikosa kugira ngo uzarugarure ngo imitwaro
sortie des lèvres est très difficile de la rattraper. Il y a un brillage. Il y a un rêve pour moi. Il y a un rêve. Aha, a carenzo bunwa karshiya magara. Buriya kisekede kilombo yagiye mu ruhame imbere y'abantu bose ngo jyewe sinzongera kubonana na Perezida Kagame, tuzabonana mu ijuru. Noneho akagira pressure hirya no hino, akagira pressure muri Angola na Perezida Lorenzo, akagira pressure ku Perezida b'akarere, akagira pressure mu bihugu byitwa ngo ni ryarutura, akagira pressure hirya no hino epfo na ruguru, bavugira bati nyamara ntabwo ikibazo cy'intambara yo muri Congo kizarangizwa n'amasasu, kizarangizwa na diplomasi n'ibiganiro. Yego, ni nabyo. Abagiye Congo rero mu by'ukuri mumbabarire, si ukugaya abaturage, burya babura ikintu cyitwa maturite. Haba maturite mu kubana, haba maturite politike. Umuntu ashobora kuba ari PhD holder, ni abahanga cyane, ariko wakumva ibimusohokamo ukibaza utariko abazayirwa uwabaruza ninde. Ndibuka ko mu 1984 Perezida Mobutu yigeze kuvuga ati ndabona abazayirwa ari abahanga cyane mu byo bita kwiba, atari ko mureke tubyitire indi zina, le Congolais ne vole pas, le Congolais déplace. Ni ukuvuga ngo umunyekongo ntiyiba, ahubwo umunyekongo arandurura, abyita kwandurura. Ni ukuvuga ngo abanyekongo bokamwe n'ikintu cya corruption, abanyekongo bokamwe n'ikintu cyo kuba atagira ikintu cya maturite. Buriya ndabwiza ukuri, abanyekongo tubana nabo muri ibi bihugu tubayemo, hari n'aho twabanye twiganye, ndi mu Bubiligi muri 1996. Nagira ngo mbabwire ko iyo wumvise ibitekerezo byabo ukareba, usanga haburamo ikintu cya maturite. Usanga n'abantu abo mu Gifaransa bita ngo sondezi maturite, kandi burya ni abantu batagira umutima nama. Ugasanga ni abantu bafite muri culture yabo ikintu cyo guhubuka, ugasanga bahitanye ikintu, batwitse inzu, bishe igikoko, bishe umuntu. Uretse kwica abantu babyigijwe n'interahamwe zahunze muri 1994 zivuye mu Rwanda, nyuma y'uko zimaze abantu muri jenoside yakorewe Abatutsi, baratwara ibyo bintu byo kwica abantu babishyira mu Banyekongo batari bazi rwose. Mbabwiye ko interahamwe buriya zakomeje guteza akavuyo mu karere, zaraduhemukiye, zatanze isura mbi ku Banyarwanda. Cyo kuza twizere yuko ubuyobozi bushya bwagerageje gukosora, noneho no kwerekana umunyarwanda muzima, umunyarwanda wahagurukiye kubaka igihugu cye no kubaka aho ari byo nyakubahwa First Lady yise umutima nama n'umutima mana, aho uri n'aho ugendera n'aho utuye. Ubwo rero nongere ngaruke kuri cya kibazo cya Monsieur Tshisekedi Tshilombo yivugiye yuko ngo atazabonana na Perezida. Ya imyetirite rero nakubwiraga, kwakuta, kudashishoza by'Abanyekongo, Tshisekedi bikaba byaramufashe kugira ngo bamutore, ko atazabonana na Perezida Kagame, ko atazongera. Ibyo byamuheje amanota. None ubu ngubu ntabwo ari we wagenda itari ngo yicare ku meza na Perezida Kagame. Ndabamenyesha ko indege ye ayigeje Njili Airport, wajya kubonokana Abanyekongo bagiye bayitwitse, ntabwo yagera iwe rwose, yahera ko asezera. Mbese ntababeshye, Tshisekedi kwicara na Kagame ni ugusinya demisiyo ye nka Perezida wa Repubulika ya Congo. Cyakora ari n'inama namugira ni uko bakwicarana bakaganira, ahubwo agafata ingamba yo kugira ngo batubye
kandi bacecekeshe umuzerwa cyangwa umukongore uwo ari we wese watangira gutera akaduruvayo agafata gahunda ihamye akigisha abazerwa cyangwa se atarabikora ibyo akaba yahuza inteko zombi zikaba zakwiga zikaba zakoraho komisiyon iriya komisiyon ya politike bakiga buryo ki dushobora kubona igisubizo cy'intambara yo muri East ya Congo kugira ngo dushake uburyo Burundi tugikemura agashaka komisiyo politike bakicara bakaganira ariko akagira lobbying muri bo bagakora proposal nzima ihumuriza abanyekongo icyizera abanyekongo bahungiye mu nkambi ikaba icyizere cyo gutaha iwabo ejo amahoro agataha ariko by'umwihariko bakimakaza politike y'ubumwe n'ubwiyunge dore ko Congo ituwe n'amoko arenga 400. Yego nongera nsubire muri inyuma uriya mubyeyi Nyakiru Tshisekedi umugore w'i Burundi nagira ngo mbabwire yuko buriya Tshisekedi iruhande ye nta muntu n'umwe asigaye yizera akora akantu baganira akantu yewe wagihaguruka mu nama ugasanga ibyavugiwemo byari ibanga biri muri za social media. Umuntu yakwizera n'umwana we abana baracyari batoya ariko umuntu yakwizeraho hafi ni umugore we yitwa Nyakiru Tshisekedi. Ubwo rero agombe kuba yagiye i Burundi kugira ngo abonane buriya bazagira bya nyirarureshwa yabonanye na Angelique Ndayishimiye ariko by'umwihariko buriya azahurana na Ndayishimiye bose bajye iruhande amuhereze ubutumwa bw'ibanga ariko ngerageje kubutekerezaho ni ubutumwa butari buzima ni ubutumwa urebye dore ko bamaze iminsi barukwita abarundi benshi n'imbonerakure kugira ngo babe batera akaduruvayo cyangwa bateza intambara mu Rwanda. Mbabwiye ko uwo mugore Nyakiru agiye kubaza neva kumubaza aho rukwita bigeze aho kwiga ibya gisirikare bigeze ndetse sinashidikanya Nyakiru agomba kuba twaye ivarizi yuzuye amadolari yo kumuhemba yo kumuha amafaranga kugira ngo bagure imyenda yize mbonera kure imbonera kure n'abasirikare baba biteguye kuba bakora ibikorwa byo guteza akaduruvayo muri ako karere. Birashoboka rwose. Umuntu wese rero agerageje gukora analysis agerageje gusesengura Nyakiru ntabwo agiye Bujumbura ku bintu by'amahoro ni ibintu by'ibanga dore ko Tshisekedi nta muntu yizeye ahubwo amuhaye n'ayo madolari yose kugira ngo yahe Ndayishimiye. Mbabwiye ko ayo madolari adashobora kugerayo ahubwo kumva umuntu arakase yigiriye mu Bubiligi kubera ko yaba ari oben cyangwa yaba ari amahirwe yaba yiboneye. Muri kwa gutekereza rimwe mumbajije ntekereza ko uwo mugore ashyiriye imborera kure ibihembo ashyiriye Ndayishimiye ibihembo kumuhemba kubera akazi amaze iminsi amukorera haba ku rugamba muri Congo kurwanya M23 haba amafaranga yo kuzagura imyenda kugira ngo bambike imbonera kure bamwe mu basirikare bakazateza akaduruvayo muri ako karere. Ku kibazo cya nyuma rero mwakomeje mumbaza muti ese izi mbonera kure ibyo zitegura ngo zateza akaduruvayo cyangwa amakimbirane ku Rwanda mubona babigeraho? Yego nongere nsubiremo nti burya kurota n'ibizima urakarota none indoto yawe ize ijye mu bikorwa cyo kuza sinabuja kurota gusa
ntibabuze kwiyahura rwose ntabwo u Rwanda ari igihugu cyo gupfa kwihambira ngo urajya kukirwanya abanyarwanda bariteguye ejo n'ejo bundi niho umwana n'urubyiruko rwa hano muri North America tutubwira ruti mbabwize ukuri interahamwe FDR bazagaruka mu Rwanda k'umuheto na uko nta musore ukiri ku butaka bw'u Rwanda yego nibyo rwose rwose abajene bariteguye abajene bariteguye kurengera igihugu cyabo nk'uko b'abasirikare babivuze bati tuzarurasanira kandi tuzabatsinda ariko ndangize imvuganyo mvuga indi burya u Rwanda ruratera ruterwa murakoze rero Juri TV ndabashimiye cyane kongera kunyakura kugira ngo mbaganirire kuri icyo kibazo cya madame wa Tshisekedi wafashe inzira akajya mu Rwanda ayibiri akajya i Burundi kubonana n'ingabo kubonana Ndayishimiye kugira ngo amushimire amushyire amadolari yo kwambika imbonerakure n'abasirikare ngo bazateza akavuyo muri ako karere kacu ariko by'umwihariko ku Rwanda nababwira iki rero ibakomere cyo kuzana nyine mvuga inti ibacire birarura murakoze bagenzi mwumva Juri TV muyigane mumenye geopolitique mumenye akarere kacu mumenye imyidagaduro mumenye ikibazo bigenda duhura nabyo kugira ngo ejo n'ejo bundi muzamenye uko mwarasanira igihugu cyanyu ariko mukamenya inzo n'ingano y'akadiruvayo n'ibibazo biterwa na baba perezida nakomeje kubabwira uri ku isonga ni Mauricio Kikwete wo muri Tanzania n'ubu gihonda agahotoki ku kandi undi wa kabiri ni Evariste Ndayishimiye uwa gatatu akaba Tshisekedi Tshilombo murakoze cyane ugira umunsi mwiza mugane Juri TV turabashimiye muramukeho naho utaha yego murakoze namwe turabashimiye.